ndabona uje pe zuko nari nakubuse ni nabusano wari wagiye wari wagiye kureba ko twatetse sijana wenda pe ntabwo twari twateka urakodo ntabyo twari twabona ntabwo bari babituzana ngo tubiteke ariko ngo nano nkubwira ahubwo nano nyegere ahubwo se kutabona waje ngo twicarane tube tureba tuno tuntu wowe uturebye ubona nyine utabasha kwishima irebamo hano reba nk'uno muntu ubona ukuntu yari yakoze utuntu dusekeje ureba nk'urugero reba n'umuntu reba ukuntu yari ameze niba wesha byakoze pe n'umuntu yari ameze neza ariko rero siko reka tuba twitonze gatoya siko twicaye tubandi tutuze turebe ko mama yaza kuza ko naza nawe atuzanira bombo ngaho rero ngo tube tureba icara neza hano tube turebana kuko n'ubundi nitwe twenyine turi hano tuba dushaka icyo tuba turimo gukora ninde ufunguye mu gikarisi ni umwere ese sinari nzi ko no mu gikari hafunguye pe shabuze ko batwibaho ubwo azabiba pe nese wowe ko mbona ko umeze nk'urimo washinze ubwo nibyo ni ibiki utangiye isinda ni ibiki ubwo nari nzi ko ubiretse none reba n'ubundi ubyukira muri ibyo ngibyo nta kindi kintu ukora reka kano kubyuka ujya kunywa amayoga sheri nino nisohoreze amafaranga yose uba urimo urantokinga amagambo amafaranga yose ubonye ujya kunywa inzoga usungu korona tuzatubaho gute imbere mba numva niwe muri stress zazo imbere stress ziba zimereye nabi ati ngwino yasura stress zaso ukuntu aba yastresheje mu mutwe stress ni nyinshi kuko ni ibiki tuzabigenza gute nese ngubu ubona umwana ari burya iki arigiki ubona umwana ari burya iki mwatetse ntabwo twaguteza ibiryo bidahari ntabwo twaguteka ibiryo bidahari pe ntabwo twari tuzi ko ahubwo ndakunda numvise umuntu aza banza kugira ngo ni n'undi ndebye gutya munaniwe ndebye mbona nacyo kimwe wazanye cyo guteka nese ngubu urabona hafi saa sita zirenda kugera nese ubona turi burya iki koko ibyo bibazo n'inyo uri kubihata nese urabona kuko bizagenda ibyo bibazo simbishaka ahangaha muri uru rugo kuko so aba yastresheje murindi yarazana ibyo murya dore amashuri agiye gutangira none se ngubu ku ishuri nzasubiza iki nta minerivare mwe mwatangira kwishyura ntayo kurya mwe mwatangira kwishyura se ni ibiki koko ahubwo muri ibyo murimo gusinda mwese umucanga mugasinda gutyo nese ntabwo ndasubira ku ishuri ndasubira ku ishuri nyine ubwo se ibyo bibazo uze kwibaza so mbaze byinshi ibyo nanjye nifite ni byinshi ibyastresheje ni byinshi ibyo jyewe simbyitayeho sindi no kubyumva ibyo murabibaza so aho ahatahukira ibyo byose byo kurya amashuri ibintu by'ibibazo byose biri mu rugo mumutegereza araza bino bintu pe byanancanze ese uko ko bireba harabura icyumweru kimwe ngo harabura icyumweru kinicara hano tuganire nawe ujye wumva ibintu by'abakuru nese dore habura icyumweru kimwe ngo dutangire nese ngubu koko biragenda bite noneho ngubu ko ngiye kugenda noneho agasigara nikishakira babarira udatuma ibibazo bindenga mwiruka nkongera nkajya ubundi ubunzi iki bundira iyo nigumira no mu kabari naho nayo nibereye no mu kabari si ukumva kuko ndahamasanze ibibazo biga amashuri stress umwana ndumva birivanze umwana bagukeneye koko ndebera n'ubu ngubu dore ntaranoga nese ngubu kuki utamwogeje wakoraga icyangaha aho uri kwirwa muri mashini ubwo nyine ni ubwo ibi biryo ibi byose kuko nibyo kuki utogeje umwana mbere na mbere kwanza buriya mbitekerejeho
kujya utanyegereje umwana ndetse nakoze umwana kukureba ibintu ndimo gukoreramo homework nzarometa tujya ku ishuri none rero ndi kuzikora muri machine nese hanyuma nakora n'umwanya wo koza umwana sawa harimo wazi ese kwaje nkasakabaka mubaze nyine ibibazo mwambazaga isoje nk'icyane nawe buriya se ntubibonye urazakumara aje nka sero wakira cyane ibyo ntibindeba ibyo ndi kumva ni ibiki ugiye n'amakepo amapasiko ubifata ushaka kujya kunywa kandi wifashisha tujya gutegera bakunda byinshi abana ntabahari hereza byose nzogeza abandi isomo kuko ntazi kwanza irangiza ryari nta mugabo namuhamagara noneho ariko se umukobwa we wambwiye ngo araza kuwusura ntiyambeshye ntiyantendetse gusa ni uko manzara azokwindera kare nari ntangiye kugira ngo wambeshye nk'abantu b'i Butare numvise ngo nibo babeshye ni amahoro ni karibu ni amahoro mu rugo naha rero dusanze hari utuntu nari ndi gukorana umuntu wampaye akazi k'inzugi n'amadirishya hirya hano ushaka kuzajya gukora ariko reka mbere bibitse tube twiganira rero mu rugo ngaha mu rugo utari amayobera arimo kuhamya ni amayobera arimo nuko namanutse hano nkabona nyine ahantu wari wambwiye siho nashishoza nta mayobera menshi arimo wihangana n'umuhungu wawe n'umuhungu wawe barashaka kuzana uragiye genda sha gasigane no pasi sinababwiye ibibazo byanga stress ahangaha murazabigira gute muretse utivuga ngo ibibazo ngo umbwire ibibazo azakemura iki azakemura iki muri aragiye nyine ajyanye iragaruka ntabwo igaruka simbyumva azaza atwara ibintu ajya kugurisha wanywa amayoga mbabarira wimbwira ibyo mbabarira ntiwonge ntubibonye hari icyo utabonye oya ntabwo bibaho ariko reka ngomeze pe ariko ndimo kumva bincanze pe umugore n'umuhungu we basigaye bafata bagezaho kumfata bakangira uko bashaka bagira uko bashaka uretse ibintu byose nzabitwara mbigurishe nta na kimwe nzasigara ukuntu bangize gusa si urukweto rumwe noneho ndaca hehe koko ndaca he nambara urukweto bigenze ntisuba ndakora ikindi nambara reka duhishe se kamwereke n'ubundi byose ni hahandi kandi ukuremo gendesha amaguru nta kundi n'ubundi kugira urugo rubi nyine niko bimera nta kundi inkweto se ndagishyira
icyo n'ubundi gisiga ahangaha bagende ntibagomba ariko uretse sinuma mbaye tuzabonana yewe mbaye n'umuhungu we basigaye bafatanya bose mbaye n'umuhungu uretse tuzabonana agasuzuguro uyu se we nanywereye inzoga ubundi ntibyari guhuriramo kanze nawe muhamagare musange mushyire ibikoresho buriho ise yuko ibaye kopoze kandi twari dusezeranye ko ngiye kumuha ibikoresho gahuriramo n'inzoga nanyweye ese biragenda gute nawe ajya bamusobanurire ko keto ntayibonye mushyira ipasi yonyine se ariko nta kuntu ese ko nanyweye inzoga zabo ndamushyira keto hanze ko 40 bihuriramo na keto ni pasi kandi tubyumvikanye none pasi umugore arayinyemye pe arayinyemye ariko ndayitwara ariko n'ubundi n'umwana wiwe ugize babiri n'umuhungu zabitwara n'ubundi ni hasi hejuru tuzahimana nta kindi kintu gihari rero mu rugo ngaha niho mu rugo wanjye ni heza nta kibazo naguhamagaye ngo uze nyine uharebe hashime nawe nakubonye mbona uri umwana mwiza uri make nawe nakwikundiye ni amahoro rero hano iwanjye nta kibazo ndi kubona ari heza aha rero nkakubonye mbona uracyari umwana muto ubona byazakunda tukibanira cyane wambera nk'abantu b'iki gihe cyane cyane n'ahabireze abakobwa b'intangaha ni ukuza akakwizeza ibidashoboka yarangiza akaguta akigendera n'ubundi ukaguma muri mihangayiko yiye oya si kuko nanjye hari abampemukiye kuko mbwira nimba nawe utazampemukira njye ntabwo nabikora kuko ukuntu nari nakubonye nkafata nimero ukayimpa nkaguhamagara ukabinyemerera na n'ubu nari ntaremera kuri buze ntangiye kuba wa mukobwa arambeshye ariko kuva byo wonyuje ntabwo wazamera nk'ab'iki gihe nanjye nari nzi ko nari buhagusange numva no kubona mpagusanga reka ntaho nari kujya ukimara kunyemerera kuza ukimara kunyemerera kuza nta hantu nari kujya rwose nta kibazo ni heza pe ni heza haratuje uri naje tugafatanya hari byinshi twahindura hakaba heza kurenza uku nguku wabinyemereye tugafatanya bimwe kuko ndabyikorera wajya ufasha nawe waba uri hafi aho ngaho twahahindura birenze uku nguku hari abagabo barambabaje abagabo twari inshuti harimo uwo bita pasiteri rugura pasiteri duhure mpure n'umugore we twahuriye mu muhanda yabaye biraho mpuye na pasiteri arantuka ngo umugore we ngo naramutwaye ngo mfata mu kabari ngo nkagenda ngo nkamutwarira umugore arantuka duhita dushwana turatandukana umugore wawe ntabwo ariwo mbonye hano ntabwo babonye arambona ahubwo njyewe arambona buretse duhuye yigendera nta nzoga njye na mugore nari ngarutse ntabwo nanabyumva habe na gatoya ntako ubundi iyo udashaka abagore banyu ubundi urize kuga igiti cy'ubugesera azashatse umugore wawe uraza winjira mu bagore nanjye ngiye kumushaka ejo bundi ngiye kumushaka nanjye turashwana birara aho ngaho arambwira ngo ndacyari umusore ngo nanze gushaka uwanjye rero nkundi nazahita mbababaza nazagusohoka gusa se wamutwaye ko
reka da narabikoze nabikwemerera. ushobora kutabinyemerera aka kanya ko turi kumwe ariko warabikoze. Ntabwo nakaba kubikwemerera. Umukobwa nahamagaye nkamurangira mu rugo ukaba witanze ukaza ibirenzeho ukanyemerera ko twanakibanira utambeshye, ubwo se njye nakubeshya ko nakubwiza ukuri. Harya umuntu muzanira agafata usome akwicishije inyota, muzanira agafata. Nta kibazo ndikumva nta kintu nshaka ntareba. Kaneye kukugora ntacyo. Agafata se none abyemera fata tuzazinywa, nta kibazo fata tuzazinywa. Ubwo nibwo nyuma mu rugo nibwo tukimara kuryama. Iyo yaba ari amazi ntabwo ntayanywa. Nta kibazo reka nawe kukugora. Ariko hariya ruguru hamwe wasangaga ntiwigeze usubirayo. Nsubiyeyo nsanga ntabwo wakoze, ndavuga kubera utwaye nomero zanjye tuvugana. Nguko nanjye ndara wanyongeye ikiraka nari nakoreye hano hirya, ndashaka kuzasubirayo ejo. Ahubwo ungiriye neza nanjye akazabona turi kumwe, ariko se ubu ntibazagutwara bate? Abo turi inshuti hariya ntibakubona. Ntabwo bantwara kuko ndagukunda. Nibyo nanjye ndava mu byo ndimo, niyo unyemerera rwose uhita ugira vuba uze tubana, ariko nzajya nkusohokana nanjye mbanze mbababaze nk'uko bambabaje bambwira ngo nabatwarire abagore, ahubwo uzakuvuga nawe nanjye ubwo ngubwo tuzaba babiri. Ibyo wambwiye nta kibazo kibirimo. Oya, hano hazaba heza uzabibona, wowe nyemerera gusuze kuko bimwe nzajya mbyikora. Nyemerera uze rwose. Uri kubona burije rero wamerekeza nkajya mu rugo tuzajya tuvugana ibyo tupange nta kibazo. Ntabwo nakubangamira kuva ari ubwa mbere, nze ngo herekeza kugeza ruguru hano nanjye mbone kugaruka ibindi ndabikora nje. Nta kibazo. Tegereza rero, ntuzongere kumbwira ngo wahayobewe, dore ni aha ngaha witegereza.